Shoti muteze amatwi Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero Indamutsa rya RBA ryabategura umukino witwa Iyo Ntiki Sezerano. Wanditswe na Karangwa Liliane, unonosorwa n'itorero Indamutsa. Hari ubwo rushoreriza mu muryango, mwari musanzwe mubayeho neza ntacyo mubuze. Wa mugani Satani akabyitambikamo. Ubukene si ugusara bugasizora. Ese uhuye n'ikibazo nk'iki uri umugore utunze abana, umugabo wagakatirwa gufunga imyaka myinshi, abandi bagabo bakitwaza amafaranga bakakugerageza, mwabyitwara mute? Reka mbareke mwiyumvire. Ese wako mbona waza karenge muri iki gitondo ugiye Masi? Ngiye ku ishuri, siko watubwiye se? Mbonyisha barihe? Ubu nawe mukanya raje yege ngo ahagiye kwiga. Niko mbonye we? Ndi hano mama. Hego, erega wewe narangije no kwambara. None se byahindutse mama? Hego. Ndi watubwiye ngo twitegure uyu munsi turasubira ku ishuri. Ayowe. Rero ariko rero ndanashonje, ndumva rwose kwihagararaho byanze pe. Inzara iraha byo rwose nangiraza kumitana. Masi, ndakumva. Aho ugejeje wowe garekeraho maze uze hano ngira icyo nkubwirira hamwe na musaza wawe. Turakumva. Bana ba. Mwemuretse guhindira kwiga kuko ntaho mujya. N'ukuri. Bona aho tujye koko mama. N'ibyumweru bibiri byose tubaze twicaye aha. Tubisibizana abandi bakoze tuzabivamo twenyine. Nugira Imana ukarisubiramo ubwo nabyo uzabivamo. None se mama, ahantu wari wavuze ejo wizeye gukura amafaranga byarangiye bite? Wagombaga kuyama ngo yagize ikibazo gikomeye ngo biba ngombwa ko akiyakemuza. Mana yanjye, ubuse kuko tuzasubira ku ishuri bigenze gute mama? Ariko ntukarebe imbere y'ingoyi zawe gusa Masi. Ubuzima ndabura. Twabuze n'ikiro cy'ubugari ngo duteke turye nawe ngo ishuri. Akiwe. Kabanye burakari mama. Urabizi ko twakuzemo dutetesha ntacyo tubuze. Kamurakana. Ibi byose bihindutse aho papa afungiwe. Masimbi rero wimurenganye kuko wamuteto nturamushiramo. Ariko ubundi mubazema kuki ibyaha byose papa yakoze batabimuhaniye mbere, akaba hari hashize imyaka yose. Bari kumukura hese ko hari harabuze abamushinja, nayo kandi ntabwo atagize ngo yihishahishe. No kugira ngo bamubone nuko yatekerezaga ko byarangiye maze agafata inzira ajya kuyivuko ngo kuburana imbibe z'amasambu. Nibwo habonetse umusaza umwe ngo bamwiboneye n'amaso ye abaramutanze. Ibimenyetso byose biramufata akatirwa cyo. Mama, ibyo bikwirirwa bisubiramo wari warabitubwiye papa kimara gufungura. Niba Masimba atabyibuka yidusubiza inyuma. Kandi Masi, icyo nakwisabira nuko ugomba kugabanya umuteto. Rwose. Mama ntako atageze ngo atwiteho mu myaka 2 yose ishize tutari kumwe na papa. Muzandondogoze ryarisi. Mwabana mwe. Ubaho bigeze mugomba kujya mwakira icyo mbahaye kandi mukacyakira mwishimye. Irisi njye ndumva rwose nikumburiye papa. Ewe, umukumbuye kare. Wamaga n'umukumbuye kare rwose. Imyaka 17 yakatiwe akaba amaze 2 gusa. Yegora. Ubwo 15 izajya gushira utaraturitse umutima ra. Bazagira imiteto ryari. Hasi se tuzasubira kumusura ryari mama? Itangaza rwose. Honura urujurinde. Rwaburindi. Donati. Warasaze ko. Ariko Rwanda mwibagirwa vuba koko. Kwibagirwa se. Ubaka kanya utangiye kunyita umusazi nawe ndi umugore wawe. Si mwese umusazi mbabariye. Si mwese umusazi unyumve neza ubwo ndibaza niba wasaze. Uretse ko kuba warahoze uri umugore wanjye bitagoyeje uburenganzira bwo kuza usahinda usanze ibyo usanze wanjye. Ariko ye babivuze ukuri koko ngo kirya abandi icyo baje kukirya kikishaririza. Umva Donatira ntutakiri. Umva utanukiri wanjye. Amambere wantesheje umutwe ndakwihanganira. Bigeze aho ndarambirwa ndaguhunga noneho nigirira hansanze. Ariko rwose ngurampo. Uraseka siki? Baba usanda seka. Ngurampunga. Ndaguhunga nyine. Wahungiye mu nda y'isisi.
Okay, umva nkubwire rero. Tuzumbwire icyo ushaka, numve niba ari icyo nakumarira. Ubundi uzajya ubikora ntarinze kwiyizira. Umva, mu rugo dukeneye kuvugurura igikoni kandi niwe ugomba kubikora. Uraseka? Mba ndagushinyitse ngusetse nakubyara. Ubwo icyo nicyo cyatumye uzinduka ukazindukana uwo mwaga wose. Nta bindi. Nibyo. Kama nusa n'ubicira inyeri mbese. Ibyo se birandeye. Umva, iyi imvura iguye igikoni kirava kandi n'amaweza akinjira. Bivuze ngo ntabwo ari no gusana gusa, ahubwo ni ukugahirika kose bakakazamura bundi bushya. Ivyo ntabyo nkose. Nta ushakira ahandi. Mvira mu rugo ujya gushakira ahandi. Urimo uribeshya cyane. Nkibeshya siki? Ngo ntabyo ukoze. Ntabyo nkora. Yewe uvuga ibindi di. Ngira ngo urabizi neza ko nta undi mugabo nigeze ku buryo najya kumutura ibibazo. Ivyo birakureba wa mugore umva mubwire. Bajya kuduha gatanya baratugabanyije. Ntabyibuka ko batugabanyije ngewe ubwaje nabirenzeho. Uranyumva? Ngusigira byose nshaka ibyanjye. Ntangira ubuzima bundi bushya. Tana nka santimetero ngitari yanjye ntazi nuko yangijwe. Nkandese. Baratugabanyije. Baramaze. Nguko uzi ko batigeze bansubiza ubukobwa bwanjye wanyambuye. Ni nako batazakuraho zimwe mu nshingano wahoranye. Wumvise? Donati twumvikane. Bana urusaku mu rugo. Numva iki? Umva. Inshingano usigaranye nizo kwishyura amashuri y'abana twabyaranye naho ibyawe. Urumva? Wowe usinye kureba nirihumye rwose. Reka ye. Ubwo bakobwa ndata wose gise nari umusore. Waramaze. Narabikwishyuje se? Esera. Ubundi ubwo waba gusubiza ninde wakureba nirihumye ko washaje. Ubona ko wapopye maze ko. Cyaza taro usajishije. Wasupiye gusa. Nuko di, nuko. Rwaburi. Reka nkwereke ikintu cyoroshye. Kare kose se. Umva sahubu. Iyo bigenze icyo kare ukazucisha make tutarize gukomeretsanya mu magambo. Uravuga numvera. Nagira ngo nkubwire uneza amatwi. Ndakumva. Simva utayampaye. Mva kandi. Sinongera kugusakuriza urumva ariko simva utayampaye. Sinagenda gutyo gusa ukuri icyo ushaka. Kareba ye. Bitu nicara rero. Ndicara nyine. Sono ricara geretse kugoro kuko ndi mu rugo kwaje. Siwanje se. Anerega ni wanje. Amadunati. Nanye mbisubiyemo. Ntayo nguha. Ugenda ukore mu yukorera. Wese ukorera amabuye. Kandi sohoka n'ikingiri. Ngiye kurangura. Ikese. Ubwo rero ubonye urwitwazo. Wavuze ko ugiye mu nshoreke zawe se. Ese kugira ngo inkuru ntizingera ahora. Papa. Inkuru se kidonate. Waro. Rwaburi. Nubwo nabimbwira batabihagazeho. Ariko nanjye ndagukeka. Kazi siko gukeka ariko kubeshya. Ntabwo wamara iki gihe cyose umaze tutabonana ngo byihanganire. Ndakwiyiziye. Byanze bikunze haraho winyabye ati. Nshoreke se n'umushinga. Ubwizo rero nanjye simva. Ntabwo uva hano. Ntaho mva. Sima. Okay. Wanze kuneza rero urumva igisigaye no gukoresha ingufu. Sohoka. Nabyanze. Ariko se sohoka. Nabyanze. Umugore si gitangaza. Yahehe. Ntaho njya. Kandi wa mugore uri inkunguzi. Mibyo nakwatse ubundi nkubise. Ntaho njya. Ntaho njya. Ariko sugura nkubita umutwe kurukunda. Ngaho nyica. Umva Kado. Ngaho nyica. Kado wewe. Kado. Ngwino umufashe sha. Hasoni. Ndakuzi ko urukibafasha. Mama, wanyitabye ariko akomeye wa mukobwa we. Ndumva mfite isereri kubera inzara. Isigirayo. Ugeze ubona ndya ngo nkwime. Ntabwo twabwaye twese wa mukobwa we. Njyewe ndabirambiwe pe. Ngiye gushaka uko najya nibonera amafaranga niyo nabona ibyo kurya gusa mama. Upfa kutazayakura mu ngeso mbi gusa. Aho ubundi nubwo mwembi nta n'umwe ufite imyaka 18 ariko muzi guca akenge. Mugomba kumenya kwirwanaho rukomeye. Mbonye sariye.
aracyaryamye. Uvuze iby'imyaka none uciye intege mama. Uciye intege ntese? Ndabizi biragoye ko hagira ubakoresha munsi y'imyaka 18, ariko muzapfe kugerageza nta wamenya. Mbonyi saba. Karame mama. Umvaye. Yewe nahoze ngira ngo urasinziriye. Ndangwe hano nkubwire. Ariko wowe ubuzima wabusinzira mute mama? Yesu papa siko twamukuyeho amaboko. Urashaka kumbwira iki mama? Carano tujye inama niwe mugabo usigaye muri uru rugo. Niba ngukuye no mu bitotsi kandi unyihanganire. Aha, urarengana da. Nari nturamye mu buriri rwose ntateganya no gufatanya ijisho. Nibyo mwavuga byose nabyumvaga nkituriza. Kandi mama nibagiye kukubwira. Ejo nimugoroba nyirinzu yaje hano agushaka. Ubwira ko udahara, arambwira ngo igihe cyose uzira umubipa guhamagare. Nshinyagurira. Namubipisha iki se nitwaye tumaze iminsi dutunzwe nayo nagurishije telefone yanjye. Ndabyumva ubwo no kutwishyuza cyangwa kudusohora mu nzu. Dore ko amezi abaye 2 tutamwishyura. Ndumva rwishe yankarukirimo. Rwajya hese mwana wanjye. Ariko nta kundi. Hano hari udufaranga nayo narundarunze, nzi ko nitugwira nzishyurira amasimbi ishuri agakomeza akiga. Ngiye nkaba ndetse utundi tukaduhahisha. Niyo twarya rimwe ku munsi. None reka tumukinge mu maso acururuka ataduta hanze. Ngo kudufaranga atuguhembo. Mbonye shaba. Ndakwisabye rwose mwana wanjye. Mbabarira rwose inzara ntibera koheje gukora mu mifuka ya rubanda utazakurikira so. Ariko mama ngiye uransetsa. Ahubwo nanjye wantongeraga tujya umufuka nkoramo. Sinawe urebera izuba rwose. Mbabarira cyane gako. Umenye ko uramutse wibye washaka undi mama wawe. Yo ni ingeso mbi. Humura mama. Aya mafaranga yavuye mu turaka tw'ubuyede nagiye nkora. Ubundi nkajya gufurira abantu no kubavomera utwo bampaye nkayabika. Kuba rero ntara yakweretse mbere nuko nabonaga twari tukirya yandi wagurishije telefone na radio. Nuko mfura yanjye. Nyagasana kongerera imbaraga zo gukora no kuramba. Ubu niyo napfa byibura naba nizeye kuzarira mushiki wawe. Tume hano mutange ntumushyire ndebe ko aduhura. Akira. Ubundi se uko hari habuze gato ngo nyihahishe byari kugenda gute? Imana se ubwo se ko nshinga ikibazo cy'inzu gikemutse ubu inzara turongera tuyirirwane. Ariko mwana wanjye washatse ahantu byibura wikopesha iby'uyu munsi gusa. Sosoma n'ubuziranenge n'ubuzima bwiza. Uyigunze ari daza. Naho uringe gasipa. Ahubwo we ni wanakwigunga wanasara. Byakugendekeye biteze? Kaze wegera umbwire di. Imyaka 2 umaze mu uramenyera umunyuru koko. Menyera sogira ngo icyo kibazo. Ameza abaye 3 rwose umuryango wanjye utansura. Ntukeka ko ari impamvu yabibitera. Nanjye simbizi wa mugabo. Cyangwa wasanga urugo rwanjye rwaratashye mu ndi. Nanjye simbimenye. Hari ingeso mbi wari usanzwe uzi ku mugore wawe se? Oya rwose uw'abandi rwose nabamuteje urubwa pe. Muhemundo. Yaranyubahaga ku buryo bushoboka bwose. Niyo natahaga nasinze. Nkamwanduranya feri ya mbere yifungiraga mu cyumba akiryamira akamunga atavuze n'ijambo n'iri na rimwe. Muhemundo. Hari ubundi uzamara n'igihe kingana iki bari taza. Mbese ugira ngo nemere cyangwa nyisabire imbabazi sinari gukatirwa burundu. Nakatiye imyaka 17. Ubu hashize 2 gusa. Yewe. Nushaka ujya ushimira Imana. Kuko uyu numeze nkanjye wakatiwe burundu. Yego. Ese Gasipa burya wowe ni burundu. Gasipa wakoze icyuko. Aha. Bari taza izo rw'abagabo bamuye. Ute. Ndabyibuka. Adawe
yaragiye iwabo arwaje nyina kanseri. Muri iyo minsi rero nawe wasigaye wongeye mwirirwa mu kabari n'inywera. Abo tuba twari tugezweho muri icyo gihe mu gace k'iwacu, utwo tuba twitwaga imicive. Sinzi niba ubu ngubu tugihari. Baraduciye. Umunsi umwe ntashye ku mugoroba rero asanga akana ka mubyara wanjye gakomanga ngo baba bagatumye kuri madamu. Sinzi rero ko igitekerezo cyajemo ako kanya, ndakingura ndagashuka ngo kaze kamurebe. Kakimara kwinjira mpita nkubitaho urugi. Nyuma nagasingiriye n'ubusambo bwose nari maranye iminsi ntabonana na madamu, maze nkihimuriraho we. Mu gihe gatangiye gusakuza bagapfutse umuntu. Narataza disi sinkamenya ko nagapfukanye n'amazuru. Nibaze koko urumva nuko kera kabaye. Shite ku mwana atagitera utugere. Ayiwe ndebye neza mbona ibyako byarangiye. Baba we, mbega umugabo w'igikoko. Ntabwo ari njye Bitaza. Ndise Gasipa, utabeshye wari wasinze cyangwa wabikoze wabigambiriye? Bitaza, usinda bwo nari nasinze ariko sinari naborewe. Uretse ko nari nsanzwe ndi igisare, kuko iyo nabaga nanyoye rwose buri gihe narahingukaga madamu n'abana bakihinda mu nzu. Yewe umva nta wowe nanjye cyoroshye, igifungo cya burundu kiragukwiye kanyagwa. Uri ikikona kibi ukora wigeze. Ese Gasipa, ukoresha irihe banga nyine mu muryango wawe nyine ukomeza ugusure kandi bazi neza ko utazawuva? Yewe ubabonye ubu hari igihe bagenda bagakubita nk'umwaka batarangiraho, none barasiba amezi 3 igikuba kigacika. Ese ubundi ubuyobozi wabukwepera agahesha kugira ngo umare igihe cyose widegembye utararyozwa ibyo wakoze Bitaza? Ariko se wakwihuse wagakobwa we. Ese ubundi iyo wizana ntarinze kuguherekeza mama? Oya ngwino mperekeze kuko ningira amahirwe bakemera kujya bankupa sinzahagaruka nzajya mbatuma. Ubundi se ubwo wizeye ko babyemera mama? Cyangwa niyo bakwemera kudukopa ibyo turya uyu munsi uzajya wishyura yukuye ko ahantu hose rwatwimakaza ngo turabana. Kandi nayo mbonye azajya akorera twamaze kwemeza ko azajya yishyura ubwishyu bw'inzu. Ubwo bizagenda bite kuko mama? Ariko ibyo ntibikureba, wowe nkurikira gusa. Gusa ahubwo se rebera mungurukira hano umbwire niba kari yarakagahungu kamukorera. Ibiroha biramfashe we. Ese ubundi wanditse tukanyura mu marembo tukareka guhengereza mu ruzitiro ko? Ntabwo umwiryo wawe ubu si wari kurikurisha inzara waranyuka ugiye no kuyirirana. Ndabona duteye umugongo simubona neza mama. Neza ariko ndakeka ari we kuko nikunda kwambara kariya kagofero nirataburiye. Imana ishimwe, ngaho nkurikira. Mwiriwe. Ni karibu kiriya. Ni karibu. Twisubireyo. Ese ni mwebwe Rwaburi? Ni jewe. Narinje kureba akadogo none ndabona wakikoreye uyu munsi. Nabaye musigariyeho. Hari ahantu namutumye. Ngaho rero mwiriwe. Ariko nanjye wambwira nta kibazo. Wambwira ibyo hari rwose ngahita mbigupimira. Yewe urebye nsa nkaho ntarinje guhaha. Nuko namushakaga gusa. Ariko mada ubwo ntumbeshya koko. None se nigute wakana kutaruje guhaha kandi uje kwiduka ufite na envelope? Ariko ubundi wamubwiza kuri mama. Reka mvana urusaku rwawe nawe. Canga dutaye. Rwaburi. Ntacyo kadogo nazo umumbwire ko naje kumushaka nkamubura. Mumumbere uruhushya se mubwire icyo namushakiraga. Ngaho kandi mwirirwe. Ni mwirirwe. Mwirirwe mu mahoro. Ariko uyu mugore nanyenze ikintu ra. Yaraza rwose hari ibintu yashakaga kumbwira. Ruci yararumise. Igira haruguru mbitura ha boss. Kaduga isaza. Nikoze Kaduga. Kuki wanyuze ngo utanyuze mu marembo ukanyura mu gikari? Ayipfuye. Ahubwo se ngenzongera kunyura umuhanda wose. Wapi? Navumbi akayira ko munsi y'urugo gahita kangiza mu gasanire. Ariko byanakumenye koko. Ahubwo
unyuranye n'abantu bavuye aho bagushaka. Bashaka bagushaka bashaka njye se bose bagushaka rwose. ubwo se bashakiraga ikira ntabwo bakikubwiye se? Oya wikwiriye gushyuha umutwe rega. Ni wa mugore utuye mu nzu yanzu yo kwa Nuseni. Yo Muhimpundu. Ese yitwa Muhimpundu? Ndetse nabonye kariya kagura ari keza. Ni keza cyane nuko gasa nkaho kahuye n'ubuzima bubi kagacupira. Ni keza rwose. Ni Muhimpundu umugore w'Abaritazari, nyina wambonyesha n'amasimbi. Bose ubuzima bubi bwo bageze ku buce. Buri uko umureba kuri uyu mugabo warafunze. Twari twahuye rero mu gitondo ambwira ko aza kuza nkamukopa ikiro cy'ubugari n'inyanya n'intoryi. Ubwo rero wabona yaje azi ko nagarutse agatinya kubikubwira. Bafite ibibazo koko. Umugabo wese ngo afungiye icyo kabyarawe. Ubuse nzagafashe nanjye amafaranga bamufungurira. Wayatanga ese ukayahandi. Kuko numva ngo afungiye ibyaha bikomeye. Ibyaha bikomeye? Ese n'icyo cy'ibyaha bamugani yaba rero ruswa se nayinyuza he muri iki gihugu? Wayinyuza he se nyine boss? Ayinyuza he? Buriya ngo nawe yamaze abantu. Nuko akomeza kugenda yihishahisha iyo avuka kwepana na rubanda ngo batazamutanga. Kugeza ubwo yimutse akaza gutura ino. Buriya ngo nta nubwo yitwaga Baritazari. Yaraje kwihisha inaha. Iryo ni izina yise rero? Nyine ngo ibimuranga byose yari yarabihinduye. Ngo mbere yitwaga Basabuzi. Yewe akawa mugani nyine ngo iminsi bamyinshi gahimwa n'umwe gusa. Igihe cyarageze rero baramutakira. Niko gusiga umuryango we mu bukene bungana kuriya. Uretse ko bari banakize rero. Boss ibyahora ni inkuru ndende, reka nipangire ibyo mvuye kurangura. Ibipange umugore afite ibibazo ya umva Kado. Karame boss. Urabizi ufata ibiro 2 by'isukari, upima ibiro 5 by'ibirayi. 5 by'ibirayi? Wongereho ibiro 2 by'ubugari. Yego. N'ibiro 2 by'umuceri. Yego boss. Maze ubishyire mu gafuku mpereze nkwereke. Nta kindi boss. Ariko se umugore ufite abana. Umva ushyiremo n'ikiro cy'ifu y'igikoma ivangiye na sosi tomate nk'eshatu. Zirumuze ni ivuriro ry'icyitegererezo rikungahaye ku miti gakondo ivuguruye nk'uko bisanzwe tuvura indwara zananiranye ahandi, harimo na amibe n'ibikoresho byayo bivurwa n'umuti twakoze wamamaye witwa Rubagantare. Dukorera i Kigali ku Muhima haruguru y'ahahoze isoko rya Shewe, ni muri etaje y'ubururu hejuru y'amasaro yo kwa Monika ugera Freshe. I Musanze ho ni ku isoko ry'ibiribwa hanze ku muryango wa 69, nawe Rubavu ni muri gare ya Gisenyi ku muryango wa 14. Hari ibindi wumva wadusobanuza waduhamagara kuri telefone zigendanwa 0788444766 cyangwa se kuri 0784647369. Watubona kandi kuri email yacu info@zirumuze.com cyangwa se kuri website yacu wa@zirumuze.com. Zirumuze we wazigiye. Ubuse koko aya mazi ndabasha kuyagezayo koko? Wagisha bamfurwa baseka koko. Igihe nahereye nihangana, aho bigeze rwose inzara irandangije neza. Iranganje pe. Ariko se buri wakwegera uriya mugore nkareba ko hari icyo yamfasha. Mwiriwe mama. Bite wowe urashaka iki?
nari mbonye mwicaye imbere ya butike ngira ngo hari uwo mushaka mukaba mwamubuze. Ndabona n'umucuruzi ahubwo arimo. Nta muntu nshaka, ngaho genda. Awe yewe cyakora nuko mbanze kubica ku ruhande, ariko rwose nimwe narenje ngana iki ushaka wiki mubyeyi rwose uko ndeba uko rwose ndashonje. Niba hari nka 500 rwose mwambonera rwose nabashimira imyaka yanjye yose yo kubaho. Ntunavuze 100 byibura cyangwa se nkani. Nta kibazo. Ngo 500 aya yose se ninde wayikura? Ntacyo upfa kumpa n'iryo jana rwose mbeshya igifu. Nimpamo nagira ntese uko ndeba uko. Abasabye murasetsa rwose. Ese ubundi ko mbona uvuye kuvoma wajyanye amazi wanyu bakateka bakakugaburira. Erega aya mazi saa iwacu. Niba atari iwanyu ubwo nibiraka yajyane baguhembe. Yewe sinzi niba nabyita biraka, kuko ndi kuvomera abantu bari kubakira hariya kwishantiye hepfo mu masangano y'imihanda. Ntabwo banyishyura rero. Babwiye ngo kugira ngo bampe akazi ngo ngomba kubanza kwimenyereza umwuga. Ndumva ufite ibibazo. Bivugwa se wa mubyeyi we? Rwose mubyeyi mumfashije rwose mwangenera agafunguro rwose numva ifunguro ry'uyu munsi. Inzara imereye nabi pe. Mfite isereri nyinshi. Ndatera intambwe nkabona ibikezi imbere yanjye. Gukomeza bikananira nkicara. Yewe ushobora kuba ushonje koko. Nimpamo ndashonje. Ariko mbere yuko ngira icyo nguha nanjye nabanza nguhikiraka. Ariko uzahembwa ari uko urangije akazi. Yo mwana urankunda koko. Nta kibazo rwose. Umuntu ugire neza gutya se urumva ngiye nananirwa kumwakirwa? Ni akazi katoroshye rero ntugire ngo ntacyo. Ariko nugakora neza nzaguhemba bifatika. Mabo ungaye ubuto ntungaye ingufu. Ako kazi kaba gakomeye kurusha kuvomera ingunguru 3 zose ku munsi. Njyana amajerikani 2 kandi amazi nyakure pfiriya mu kabande. Yo ese niko bikugendekera mama? Nuko bingendekera rwose. Uko ndeba uko rwose ndavunika cyane, ariko nta kundi nyine ni ubuzima. Uracyavunika rero? Umva ye muhu. Ndakumva. Nkuko nakubwiye ko akazi nshaka kuguha katoroshye. Akira iki gihumbi, akira ubanza ujye gushaka icyo urya. Urakoze. Ujyane n'amazi bagutumye. Hanyuma ejo tuzahurire ku masangano hafi iyo shanti ukoraho. Numvise? Ntuzantetereze. Oya. Ese ibishyimbo wari wabigosoye masi? Impamo y'Imana nari nabigosoye mama. Hanyuma se amabuye avuye hehe? Wabona ari nk'ibyahanutse biturutse ku gisenge. Umva ngo karambeshye nta soni. Ntabwo nkubeshya n'ukuri. Ngaho reka ngufashe tubitoranye vuba vuba. Waba undi saje gukora ikindi mitwaro nyawo? Undi bafite imitwaro. Ceceka reka atakumva. Mwiriwe hano. Mwiriwe Rwaburi. Yemwe baba. Mwiriwe neza. Koko. Uraho neza. Zanira ndagatebe yicare masi. Reka nkaza. Cyangwa reka twicarire mu nzu. Ni karibu. Ariko rero ugiye nakwicarira nanga ku rubaraza ndabona nta kibazo rwose. Ntundi se ko ntatinda. Koko. Muragenzwa n'amahoro se ko ubwa mbere mukandagiye muri uru rugo? Ni amahoro masa rwose. Amahoro masa. Mumbabarire dore nabasize dedeti. Reka ngwanagure. Oya ariko muri mu ndege cyihorere. Si ngombwa nanjye nakwihanagura reka mbyikorere. Nese ubundi kusanzwe utoranya ibishyimbo urumva nari bureke kugusuhuza. Yewe ahubwo nari kubanza kwihanagura nkabona kugusuhuza nuko nabyibagiwe. Kareke byo nta kibazo rwose. Nta kibazo binteye. Ese umukobwa wawe ko munashashana mu mirimo yo mu rugo kandi ari mu masaha yo kwiga? Reka neje azabajyayo nuko nashaka ko anyifashiriza imirimo. Usi waziba cya gisore kikabikora byose umukobwa akajya kwiga. Reka bajye basimburana ndisaziye. Ariko
usaza ukora wishajisha kandi nta n'ubu ushaje kariwe wishajisha imburagihe. Akira sha akira ibi bintu bijyane mu nzu. uhora urebe kuba bibatuye se utabanje no kureba ibyo wiga nta soni yewe turi kandi kugira isoni zo kureba ngaho mubwira ibirimo amatsiko atamutsinda imbere. ndabona harimo ibirayi n'isukari. Nyagasani ibintu byose mu nkorye nzakurira amafaranga yo kubyishyura. ngaho urekera ngo wajya kubika ibisigaye ndabimwibwirira. oya uretse kubika agaruka hano Masi ko twari tumaze kwakira ubuzima tubayemo byose nibisubireyo ashwi nta mafaranga nakwibonera rwose. usa amafaranga ndi wayagusabye. oya kareka oya jya kubibika sha mada humura rwose ntabwo ngukopye singukopye humura. koko ubona se ko ari uko umuco wacu wagiye ucika tuzi ko kuva na kera habagaho gutura umuntu. nanjye rero ndagutuye singukopye ndagutuye rwose humura. umvamu yemu ninjye mushaka. Mabo simwahisemo guhagarara hano. umvara yumva ko ariho nahisemo nyine. hano haritaruye kandi sinshaka ko ibyo tuvugana hari undi muntu byumva. ariko akazubanza katoroshye mabo. narabikubwiye ariko ntamumbwira numve ko nagerageza. hari umugabo w'umucuruzi witwa Rwaburindi nshaka kugutumaho. uravuga Rwaburindi wa mugabo ufite iduka epfingeye rimwe risize irangi ry'icyatsi. ndumva umuzi. ku muntu maho nibyo muvuga bitoroshye. ese ya butike yiraramo umuntu? yewe naba nkubeshye ruriya rugo ndugeramo ku manywa gusa ntabwo ndahagera nijoro ngo ndebe. uyu munsi rero ndashaka kuhagera. hanyuma ndabizi bafunga nka 4 z'ijoro. wowe rero ndashaka kuza kwitwikira ijoro hagati ya 6 na 8. z'igicuku wacukura inzu wamena urugi cyangwa se idirishya sinzi uko ugera muri iriya butike kuko ndashaka nkajya kwiba. vuga bahora se hatagira ukumva. icyo nshaka ni amafaranga bacuruje yose mbere yuko bucya ngo bayabitse cyangwa bayaranguze. umva madamu nari nakubashye kuko wangaburiye nshonje ariko ndabona ugiye kurengera pe. ugize ngo iki? nubwo ndi umunyabibazo birenze ariko sinshobora kwishora mu bujura ngo nkunde ndamuke. raka shaka abandi utuma akazi. umva mu harya witwa nde? nitwa Mbonyisha. none se Mbonyisha ntushaka kwikorera ukareka gukomeza kurya itaka ryo kwishansiye ku buntu? mbashaka ndabishaka ariko nuko rero tuza tunoze umugambi. nakubwiye ko ibihembo bishimishije bigutegereje nurangiza ikiraka cyawe. ariko cyagiye wamfatiranye nshonje mfa kwikiriza mabo. none se sinagukijije inzara? ubanza iyo mba meze neza ariko ubanza nkagusobanuza neza iby'icyo kiraka byibura ntubutaye umwanya wawe. ngo nawe umwanya wanjye iririre wavuze ko ari wowe uri kwitesha amahirwe se? ubundi nari natekereje kuzaguhemba 50,000 urangije akazi ariko nyakubye 3 kuko wa mugani wawe ntibyoroshye. nguzampemba 150,000 cyane kandi 50 yo ndafite aha. wahita uyatahana wenda 100 nyine bisigaye akaba aribyo nazaguha nyuma y'ikiraka. mbonye cyabandi ndakize rwose. niko yampereze hano yampepe ubundi nze nkwereke rwose uko intama zambarwa. yampepe kare kose se ariko se vuga buhoro. akira dore amafaranga ngahe. akira mpereza hano rwose. uri ibinote bitukura mbega ngo igisiga kiratumugaati ahubwo reka nyabika hano mukaryamari mu kagafuka k'imbere bafundi bataza kunkorera urugomo. ubwo se ntuyata? oya hano imbere habamo agafuka gafite imashini. ntureba hanyuma se nincukura
cyangwa nkamena urugi ntibazanyumva. Umva nguhaye akazi n'amafaranga nawe bisigaye n'ibyawe wumvise. Ariko rero ariko iki nagiye umva mbasaba akantu umukenya yise yikarakasa kubera ko abonye nishimiye amafaranga mpaye. Reka nze nanjye nkwereke. Ishyura amafaranga 399 umurikira umuryango wawe cyangwa se ukorera bizinesi ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Ushobora kongera ibikoresho nka televiziyo, radio ndetse na mobi charger ituma usharija amatelefoni menshi icyarimwe. Nezezwa no kureba umupira w'amaguru, filime z'amaseri ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Hamagara 2345 ku buntu uhabwa ibisobanuro. Mobisol siri mwiza ubuzima buhebuje. Ayiwe urantanze iki uzi sasa urakurikirana umurimo ahubwo ngize amahirwe uraza kado Rwaburindi arahari. Rwaburindi niba kugenza amajoro rero yari yantumye ngo aranshaka mu rugo nza hakiri kare aho mbonekeye rero nanga kurara ntumvise icyo nshakira. Ari mu nzu reka mubwire boss. Ndakumva. Uyu muntu aragushaka. Uyu muntu? Ari he? Ari hanze boss. Ndaje mwirebere. Niko umuntu. Niko ruheze inyuma. Burya bwose naheze hanze wibereye mu mbere. Uzi ko iyo kadoga tahingukana ari gusubirira ya hodi. Mwiriwe ariko. Mu mahoro. Yego. Ni karibu mu nzu ariko. Murakoze. Reka dusangire icyayi kuko ari kisanze nanjye nywa. Nari maze gushyiramo n'isukari rwose urahera kuri iki ngiki. Uramukina nywaga. Murakoze. Ariko cyayi karyoshye. Hagati aho mbanje kwisegura kuko natinze. Uyu munsi nagiye gupagasiriza kureba biba ngombwa ko ngera mu rugo nyine bwije. Nuko ndavuga nti sinarara ntumvise icyo nshakira. Ariko za matsiko nari mfite. Urebye nta kintu ngushakira. Kitari kuganira nawe. Kuganira nanjye? Kubyerekeye iki? Ibyerekeye ubuzima busanzwe. Koko. Tukamenyana nk'abaturanyi. None se koko umuhinzi kazi nkanjye ukeneye kumenya ngo bikumarire iki? Nzi ko abakire bamenyana kuko baba bagurizanya amafaranga cyangwa bagakimurirana ibibazo. N'abakene bakamenyana kuko wenda umwe abazatura mugenzi y'igitebo cy'ibijumba ubutaha undi akamumenyera ingemera ibishyimbo. Bitihise umwe akaganyira undi. Se koko nge nawe byatanga iki? Yewe muyimunsi. Burya rero ibyo no kwitiranya ubucuti. Buriya nta wamenya. Hari igihe ushobora kwisuzugura kandi wangirira umumaro urenze n'uwabo bakire abo wita bakire. Nta n'ikintu bashobora kumarira ahubwo. Ariko nawe nibyo se koko. Umva muyimu. Uzanyishishe. Uzanyishishe rwose ndagusabye niba ngombwa. Uzanyihisheho. Uranyumva? Ariko ntuzamishe ikikubabaza. Umugore uzi gushakisha ukubita hirya no hino ugira ngo ushakishirize abana bawe babone ikibatunga. Ariko njye ntabwo bishobora kumbuza kugufasha uko nshoboye. Aha wa mugabo wese ndakumva abana banjye n'abahihibikaniye bazitabwaho nandi. Naho ibyo rwose sinzakubera umutwaro kuko waba ugiye kwikururira ubukene. Ubukene? Guteze. Umva njye n'abana banjye dukenera ni byinshi ntiwazabivamo. Oya nyine bumva birumvikana. Ariko se ubundi Marimo ndabona niba atari ibanga ese w'abana bawabaye. Ariko si byo byose urabishakira iki? Ariko nta kibazo. Yego warakoze kutuzanira ibyo kurya dushonje. Ariko ntibivuze ngo nyinjirire mu buzima ukabye. Oya humura rwose. Rwaburi warakoze kumfasha. Ngaho uramukiye. Oya ariko ntunyumve nabi muhimu. Ntunyumve nabi rwose. Impamvu nari nkubajije ntyo. Oya bugarutse garuka mubwire. Impamvu nari nkubajije ntyo. Nagira ngo numve ko twapfuye rumwe.
kugufasha byo rwose ngira ngo maze kubibona ni gahunda itazahagara n'umunsi n'umwe niteguye kubikomeza. Nawe se umugore wawe ari mu munyururu? Oya da. Niwapfa rubi rero ntiyapfa ubwo mpfuye. Mbisa nitahire. Wakoze kunyakira kandi nizere ko utazongera kuntuma aho ugamije kumpurogoshora mu nkovu rya rwa buri. Ariko rero rwose no guhisa ugenda rwose mbabarira pe muhimundu mbabarira wigenda utyo rwose. Ntabwo ari byo naringamije pe. Basigara gufata ibyo nakugeneye. Muhimu sibwagiye. Ariko se bana banjye ko mbona mwananutse. Mama, ibyacu byo ni ubuhamya bubyihoreye. Ubuhamya? Gutese kandi. Papa, uko twari tumaze igihe tubwirirwa tukanaburana. Niyo mpamvu mutaherukaga kunsura se? Niyo mpamvu rwose twaburaga itike, ubundi tukaba dushonje ku buryo nta mbaraga zo gufata urugendo twari kubona. Nabyumva nabasize mu buzima bubi. None se kuva nafungwa nyoko nta kazi yigeze ashaka? Kada yarakoraga ibiraka byo guhingira abantu, rimwe bakamwishyura ubundi bakamwambura, akaba n'igihe nyine abishaka ntabibone. Ariko se papa, ko twabagaho neza kubera ubwenjeniyeri bwawe mu bwubatsi, urabona ibyo mama yari kubishobora koko? Umugani ndamurenganya. Ubundi se yize amashuri angahe amuhesha akazi kazi? Nawe ngaho nimunyibwirira andi makuru, nizere ko ubwo buzima bubi butatumye mutsindwa mu ishuri. Ishuri? Sinzi ko nakwibuka no gufata ikaramu none. Ngwiki ahubwo numva munzaniye inkuru z'inshamugongo gusa. Niko mase wabujijwe n'iki kwiga? Erega papa, mama yatubwiye kuko twabagaho nyuma gato y'uko ufungwa abikesha uko wari warizigama. Nibyo byadutunze hafi umwaka n'igice, atwishyura amashuri, atugaburira, mbese aduha ibyo twifuza, atwambika nk'uko mwari mwarabitumenyereje ugihari, akatubonera ibikoresho by'ishuri byose badusabaga. Nyine kuko aho yakuraga atasubizagamo, igihe cyarageze harakama. Nubwo nawe yahagurutse agakubita hirya no hino ashaka gusigasira ubwo buzima twahozemo ntibimushobokere, ariko ntako atagize pe. Hanyuma nyine igihe cyarageze tubona amafaranga y'ishuri, aratwiruka, mama akomeza gushakisha, araheba, birangira twicariye na none. Mbega ibibazo. Harya mbo wigeze usibira? Reka da, twembe nta n'umwe wigeze usibira rwose. Ni ukuvuga ko wari ugeze mu mwaka wa 6 usoza amashuri yisumbuye, naho Masimbi nawe akaba yari ari mu wa 4. Cyakora niba nanjye siniteguraga ikizami cya leta, mbabajwe na Mbonye. Byibura niyo baza kuduhagarika yaramaze kuzuza bya bipapuro byo gukora ikizami cya leta, yari gupfa kwigira yenda mu rugo akazajya gukora ikizami cya leta nyuma. Ariko ibyo ntibiguhangayikishe papa, njye maze guca akenge. Tuzabaho nabi ariko tuzabaho, kandi ubuzima turimo siko buzahora. Mfite icyizere ko hari igihe kizagera bukiyuba. Ndabona umucungagereza aciriye isiringi iminota yanjye yarangiye. Ngaho nimutahe ibisigaye tuzabiganira ubutaha mugarutse. Nta kibazo papa, ngaho igendere, ndabona aje adusanga. Papa, bayi, twari tugukumbuye none rupfuye kugabanuka. Ubasha hari amakuru ya nyoko ngiye ntababajije, kandi ndumva ari ngombwa kuyamenya, ko nimugaruka nzababaza. Bavuga ko kuyamara papa, nta kibazo uzatubaza ubutaha. Gusa ko tuzajya tuza uzajya urira. Niba aribyo ntuzongere kunkurikira kabisa. Urira se ko biruhura wajya undeka nkiririra wowe. Sinkubujije, ariko ubundi sinangombwa kwereka rubanda bose agahinda kawe. Ufunga umwuka wihagarareho. Hinda niwiherera nakubwira iki?
urire ushaka wuzuza indobo. Papa ntariyakira kugeza ubu arasa nk'umuntu udatuje pe. Masi ibyo tubireke, ntegereje ko tugera mu nzira nziza ngakugisha inama. Inama ki? Aya mafaranga ni 50. Mana yanjye. Ariko nako sinzi neza uwo yabaye. Yantereje mitambika sinirwe nyina yabara. 50 byose we. Ubwo se yaguhereye iki? Ayaguhereye iki mbo? Ayaguhereye iki? Wahora ni ikikore kiraka kindyamurya. Kikaba cyanananiye. Kiraka? Ubu nagize uwo gukuraho n'igiceri. Ngo hatatazambwira ngo nsubize ibyanjye nkaburaho nyuma. Icyo kiraka subwo ni bwoko ki we? Kabanza nyikuremo muri envelope nyabare neza. Ndakubwira. Urateye umugongo bari abantu batayatwambura. Kavuze ngo bayatwambura ariko sha. Iki ni igipapuro. 4,000. Iki ni igipapuro. Ati, hari n'ikindi. Gusa we simbona asigaye yose ari ibipapuro we. Kwiki? Ese bibaho? Ariko mana yanjye igitangaza koko. Impyisi iti nkangiye kuburara najya kubona nkabona utaye umupfu mu nzu yanjye. Ariko we nanjye ngize ntyambihiwe n'ubuzima, abana banjye barirukanywe, nawe uti ngo rwa burindi kandi afite agafaranga. Ariko se ubundi ko yari yambwiye ko ampamagara akambwira ko aje, none nkaba mbona ngiye kwiryamira ataraza. Ndakambe niyumvira imiziki kuri telefone yanguriye udutotsi tutarantwara. Ni nziza kubi, nuko naze kuyikoresha neza. Reka mbanze nifotore wa, reka nifotore rwose. Yawe uko mangurindi? Erega nkingurira ninjye. Ni njyewe. Ese ni wowe? Reka nze ngukingurire. Wari usanze ngiye kwirambikaho gato. Reka nanjye niyicarira asaga umugongo urambuka. Umva undeba amaguru naye. Mbega wamukoresha kwa madamu. Erega aho byarangiye urugo rwawe rwa madamu ntiyakiri kwa Rwaburindi. Nta mahoro se ahubwo. Mahoro se yaheye. Bajya kuko ibyago bikwira abagabo. Nahanyuze mpururwe. Ngo bamutambika zira gutanga amafaranga y'amahimbano n'amasheka atazigamiye. Reka ye. Burya bimwe mbonyesha batubwiraga bikabura gihana ryaje kuba impamo. Cyane da. Nyagasani ushimwe kubwo guhorera umwana wanjye. Umva. Uriya mugore yamujyana yakanyagwa. Yaragiye kuzasigamo imvune. Hariya sinakubwiye ko na nyuma yanteje isoresore zikanyibira inka. Reka. Uriya mugore yari kuzancucura atasigiye n'ubuzima. Cyoka horana impagarike. Yego disi warabimbwiye. Harya neza pe, umwe aratandukanye hejuru yo kwifungisha urubyara mutabyumvikanyeho. Reka muhimu. Tunatira. Yambareye ubugome niyo mpamvu umutima wamukundaga. Wahise wicurika, wahise ucura amaburungu. Yewe ibyingo z'ubu wabiganiraho bwakwira bugake. Nyibwira icyo wanshakiraga kindaje ijoro. Rero muhimu. Ubuse ko umuntu uhagaze mu birometero rwose wakwigiye hino wakikubwira unyegereye. Nikubwira unyegereye. Kuzi gushenga kwawe. Ngaho reka nicara. Oya se turi kandi. Ariko ubundi kunyihunza. Kwina ariko. Ariko rero cyangwa ntanamutse kugeza ugerayo kureba muri aka gakapi ibyo nazanye. Wa mugani koko. Oya ariko oya. Mereza se. Mereza ariko. Ariko Rwaburindi rwose have ariko havudakora ishyano. Uburanterura iki n'amasimbi wanjye atagiterurwa koko. Kwa mugani di. Kamwimu. Wamugana abana ko badakoma bagiye.
abantu bari kubadakama nuko nyine baba baduhaye n'akanya tukisanzura. Humura bagiye ku ishuri kandi nabiyamye ko batagomba gutaha amasaha atageze kuko nashaka ko bongera gusibira. Wumva si arakemutse rero. Ahubwo uragira ngo ndacyatashye vuba. Ubu ni muri gumamo mbese. Ubundi se waba wihutishwa n'iki? Nanjye ndagukumbuye. Ahubwo cyangwa no turahura dusangire kuri aka kawisiki nari nkuzaniye. Yewe cyakora Rwaburi tuvuga ibintu dusubira ibindi. Ni impamo y'Imana warakoze. Nibyo. Sinzi ko nzahagarika kugushimira ukuntu usigaye wita ku rugo rwanjye nk'aho urwaye koko. N'urwanjye ariko uwo mutima ugira mbarwa n'ukuri. Nta kibazo rwose muhimo. Igihe cyari kimpangayikishije cyane ni ugucikishiriza amashuri kw'abana kandi ntabwo bikwiye rwose. Cyabanjye namaze kubaha 8 wawe udusigaye nzadusangira na bariya. Naho ibyo kunshimira ntabwo nibigoye rwose. Ni gutya gusa ariko se nshyira hasi Rwaburi, nshyira hasi rwose ntugakunde gukina imikino imeze neza. Nibyo byiza rero. Ese bite ko wirakaje? Aho nawe wabaye ikimasi ariko urambaza iki wamvuyeho? Icyakurakaje nta gice mbwiza ukuri ko bitakubabaje. kuba Rwaburi ndasigaye yarasimbuye papa ntakuntu rwose bitambabaza. Njyewe nzakora akantu muri uru rugo kandi muzabibona. Ko kandi iyo nsubije amaso inyuma nkareba ibyo yadukoreye byose nsanga yaramusimbuye muri byinshi. Ariko ntukitiranye ibintu. Yinjiye mama se kubera biriya byose yadukoreye cyangwa yadukoreye biriya byose kugira ngo abone uko yinjirira mama? Njyaho bigeze nzabibwira papa. Ibi birakabije rwose. Kandi ugira utugambo namaze. Ngo se uzamubwira ngo iki? Ariko njyewe uransetse ngo nzamubwira iki? Nzahera ku byo yadukoreye n'ibyo agikora kugeza ubu ngubu maze mbone guheruka ibyo ari gukorera mama. Masi wa mugani wawe ni agasuzuguro. Nta gasuzuguro nyine. Harya ngo nuko yakatiwe imyaka myinshi. Ese bivuze ko urugo rwe rugomba kuvogerwa? Rwaburi ubanza yaramuroza si gusa kuko ndabizi neza mama yajyaga ambwira ko adashobora gushaka undi mugabo. Erega ndabyutse ngiye kwereka mama agakanzu cya Rwaburi cyanguriye nsanga nacyo kiraryamye nta n'isoni. Muzi icyo nkora nzinga amabinga ndagaruka. Kuki se wupfa kwishora mu byumba by'abantu utabanje gukomanga? Njyewe ndamumena umutwe yananjora iri hehe ndayimuharuza buryo atazongera gutekereza kwinjira hano. Reka nze mwereke. Reka se nyine Masimbi rwose ubwo uri mu biki? Merezi yo nanjoro se nyine wandetse kubanza uri inkunguzi rwose. Ubwo urashaka gukurikira papa? Ubundi se umubano wa mama na Rwaburi igihe umaze nibwo ukibibona? Nanjye akagashungo nakabonaga ariko ntabwo nari narabona arengera bigeze hariya. Niba yaranabikoraga yengeraga twagiye kwiga. Merezi yo nanjoro ariko wamaye nanjoro yanjye. Ndabyanze rwose. Ntayo nguhaye have. Masi gabanya amarere rwose nkubwire. Aho kugira ngo ukore ibara tuzabanze tubibwire papa twumve icyo yabivugaho. Tubibwire papa? Erega hari igihe baba barabyumvikanyeho ntawamenya. Nizere ko tuzamubwiza ukuri kose. Ntabyo kumubeshya nkuko twamubeshye ko mama ari ufite akazi asigaye twishyura amashuri. Tuzamubwira ukuri kose sibyo? Rwose tuzasasa inzobe. Ese noneho ko bataguhamagarara uyu munsi nawagusuye noneho shinyagura baritaza noneho ndabona ngiye gutangira kwimenyera nanze nkunze. Reka ngisenye byishyiramo ariko rero n'ubundi wowe ukwiye kubyikuramo burundu. Wamaze kuba umuturage wa hano se n'ubundi nawe nanjye konzi ko nawe udafite n'igihe gitara. Ese ubundi Gasipa ndakumva baritaza uko umuryango wawe ubayeho ute? Ko nibe nanjye mbavuganye isaha n'isaha nzabiramo nzongera mpaguruke nkore rwose mbondora ubuzima bubi bahuye nabwo nyine. Wowe bimeze bite? Ubu se baracyari abategereje kwasama nka Tamikara?
nibatabyishakira bazicwa n'inzara. Cyakora icyo numvise cyo uko wa mukobwa wanjye mukuru yamaze kuva mu ishuri agashakisha uturimo ngo akaba ari we wishyura barumuna b'amashuri. Niko yavuye mu ishuri koko? None urumva igisubizo cyari kuba ikihe? Ibyo se ibiki sinzi umbona nka madamu wanjye. Uriya w'inzobe mbona wicaye hariya se? Ikirenge nanjye ndebe muri aka kadirishya. Data we si wese buriya uyu ngore nuko asigaye asa. Baba we kumara izuba sibize kuzataha ukamusanga bari tazana. ahubwo bikuba biravutse. Inguteze ese ko nasize ari igikara nubwo aherutse wabonaga ko ari igikara. urabona ukuntu yatamuye inzobe koko. ibyo ndabona rwose ni ikizubazuba. nariraga ngo ubukene burenda kubahitana none ndabona ashashagirana neza. wahabona Nyagasani yaramukingurije rero akamuha akazi keza gatuma yirirwa mu biro ntagire ahura n'izuba rimuciye uruhu. Umusirikare nk'umuntu adasohoka muzagera hagati akaba inzobera. Oya niyo yaba akora yicaye muri barafu urumva ntabwo byatuma b'inzobe isakuriye. Oya ndabona baje kumamagara reka mbanze numva icyo ambwira. Ariko njye ndabona nabyibushye ntahahuriye nuko bihangana ngo aheruka hano. Ahubwo itaba ndabona wa mucungagereza guhamagaye. Reka murebe. Amakuru yanyu se bana ba? Amakuru ni meza papa. Ndabona nta kibazo na kimwe mufite. Murasa neza musigaye mwambara imyenda mishya. None se amasomo ameze ate? Ubundi ariyo makuru ya mbere mba nkeneye kumenya. Papa amasomo yo ntuzagire ikibazo. Ko niba hari ikintu kimbabaza ni ukuntu nasibye atari uko nabuze ubwenge. Ahubwo se mama ko twari twumvikanye ko tumusanga hano agiye. Bya nyoko nabonye amazi atari yayandi mwabana mwe. Ngo yaraje kumbwira ko ntazongera kumuca iryera. Hanyuma rero mugomba kwiga mushyizeho umwete kuko ubukungu bwanyu ni amashuri muziga. Ese masi kutavuga n'ibiti nawe uzahora mu miteto kugeza ryari? Uracyarizwa n'ubusa nubona ko umaze gukura koko. Cyanagura amarira rero uceceke maze umbwire. utubabarire twarakubeshye. Haguruka dutaha amasaha ya papa agiye kurangira. Ngeki we mwuhura uramuzibiranya kubera ikireka avuga ikimubabaje. utubabarire kuba twarakubeshye ko mama yabonye akazi akaba ariwe twishyurira amashuri. None se bimeze biti ibyo n'ibicyo umbwira amasinde ko mbiwe neza. amafaranga ariwe twishyurira amashuri n'umugabo witwa Rwaburiyo ni nawe udutunze niwe utugenera icyo dushaka cyose. mbere iyo twajyaga ku ishuri yasiganaga na mama twataha nawe akagiwe. ariko rero iyo niyo duhari ntatinya kuza turara mu rugo. naho nyoko yari yaratinze ubanza haratekereza ko ntazataha. urugo rwanjye rwatashywe n'abandi bagabo koko. yewe niryo vugonyo ryose yari afite maweya. Papa urebye Masimba ababajwe nuko ejo bundi yashatse kumutera nanjoro nkamubuza. Ubwo rero umujinya n'inzika gifite nibyo bimuriza. njyewe nzaruvamo nigendere. ariko se uzaba ujya he? kigabo byabiranyushye. none se mwabana mwe nabigenza niko nahari
niba rutahe nyine ariko se papa tumureka akomeza agende mu rugo rwacu uko yishakiye. ariko yizana n'ikindi kintu cyashaka kubwira ni iki maze mama ubanza twite niko shaka do karame boss. Ese ko mbona wambaye agashati k'abana inda yose iri hanze? Erega imyenda myinshi ni ikimwira ariko nyine nta kundi ngomba kuyiseseka. Mba mbese ubu nisure ndusesasesera mu myenda waguze indi kandi Kado ntuzanteze uruka. Hagati aho boss byose nabitunganyije. Byose wabikuyemo? Yego boss. Wahakoroshe neza cyane rwose. Okay, reka nze mbyirebere. Kandi muhimu icyo nari nguhamagariye kwaro kugira ngo turebere hamwe cyatuma Masimbi na Munyishaba uranyumva bakura amaboko mu mifuka bagatangira kwitoza gukora. Ubutano bahakora iki? Ndabizi abana benshi bariga bakaminuza imitima yabo itekereza ko bazajya gukora mu banki runaka mu mahoteli cyangwa mu zindi nzego zitandukanye z'ubuyobozi. Umva muhimu icyo nicyo ushaka kubakura mu mitwe urumva bakamenya ko bagomba kwikorera. Kwikorera kugira ngo biroroshye birashoboka ariko cyo kurambonye sabawe ntibyamunanira ikibazo no kubona igishoro. Umva nunda agomba kubishobora urumva n'Amasimbi agomba kubishobora. Ngwino hano twongere mu iduka mwereke. Kanze ngwino mwereke. Urabizi kandi urabibona iri duka n'iryanye nta muntu turifatanyije. Ndabizi. Kadogo we karame boss. Uranyumva sha? Ndakumva boss. Ngwino hano. Ndabitabye boss. Kadogo rero ndakumva boss. Guhera ubu ntabwo uzongera gukora muri iri duka. Tuza wumve se nakoze iki boss? Munyisha bazajya zahakore urumva muhimu Munyisha bazajya zahakore kandi n'umunsi n'umwe ntazigera mbaza ifaranga ntazambaza umushahara ntazambaza imyenda yo kwambara cyangwa se amafaranga y'ishuri kandi ntazanabura ivirisoma ingana n'ikiranguzo. Ako njye ndumva ntasobanukiwe. None se muranyirukanye mwambabariye ko ari njye wari utunze umuryango. Kadugu nkubwise nakoze iki koko? Naho muhimu icyo ushaka kuvuga nuko azajya acuruza nta guhomba. Inyungu yose izajya ivamo hano niwo umutungo we. Niko bimeze. Ibi mubwira byose kandi umva ujye kubibaganiriza niba byemera ejo bazaze tuvuga. Ubu niyo yakunguka miliyoni azajya ajya mu mufuka we. Niko bimeze. Mana nyagasane urakoze sinzi ko nagushimira. Ndabibonye ko abana banjye bafite amahirwe. Usigaye wandi koko boss. Niko muhimu ivyo ngiro byari byambonyishaba. Masimbi nawe urabona za nka zo mu kabande kepfo. Urazimuhaye? Urazimuhaye? Oya uza ntabwo nzimuhaye. Ahubwo mushinze umukamo wazo. Umushumba azajya ahumuza agemura amata ku makaragiro yose dufitanye isoko urumva amafaranga avuyemo yakire kuri konti yemerutse kumufungurira. Mara nyagasani we ibise bibaho ndumva ndota pe erega nuko banze kunyitaba naho undi nakabaye ari bumbyereka. Urabarenganya ntibarakwiyumvamo ariko humura bizabashiramo. Bizabakamukamo ibyo ndabizi yewe gaurindi. Ariko rero uriya biramusaba kujya hafi y'izo nka uranyumva akamenya ko nta n'imwe ifite ikibazo izagira ikikarwara ntazambaza amafaranga ya veterineri. Birumvikana ngo nawe kubimubwira akabyumva. Icyo nzi cyo ni ugukura amaboko mu mufuka wa mugani wawe. Ni akazi ka buri munsi rwose gahoraho. Ariko boss basi ninjya kugenda mu ndengerezo y'imperekeza itubutse ugenda se ugenda ndebe ko nakuramo yo kurangura ikarito nkatangira gucuruza iwacu batazicwa n'inzara. Ni igitangaza rwose. None se ugenda wirukanwe nandi uzasiga nkorera mu ifamu ya ruguru ntabwo ubyumva kuko Masimbi ziyamba zo mu rwuri rwepfo nize niyo ugomba gukurikirana ibyazo. Yo murakoze boss. Uzakomeza uhembwa nk'uko bisanzwe ariko noneho uranyumva Kado? Ndakumva boss. Ni ukujya ucungana n'abari abashumba muhimu nizere ko na minervari ya Masimbi muri kaminuza ibonetse
rwose ntazagira icyo ambaza nawe ubyumve ntuzagire icyo umbaza nawe ibyo nabyo bimubwire abyumve kandi abyiteho. urakoze cyane rwose Kadugu kandi umenye ugomba kurushaho kunoza umurimo. Yego boss. oya sinjyemera ntabwo nshobora kubyemera ntibishoboka. Iki kibazo bari kaza byakugerekeye reka nkubwire Gaspard. reka zumubwire rwose byagenze bite? aho bigeze kwihangana birananiye Gaspard, birananiye. Inyana y'imbwa inyinjira urugo itangire yegereza umugore wanjye none yadukire n'abana. Imbere abana banjye narababwiraga bakanyumvira urumva, none basigaye bansuzugura barantera utwatsi. ngo ndaboshya njyewe ntabwo ushaka kubyemera. none se kugeza ubwo bankuriye inzira ku murima nzabyikorera, ariko sha ndabikora baritazari, ndabikora ikibyimbye kimeneke, ndabikora njyewe. nyamara urashywa n'ubusa. ubu ujya wicara ukavuga ko ufite urugo ariko ntuncengekere ayo masuka yawe make ntuncengekere ibyo byinyo. aho nubwo wayakora njyewe nicaye, ubwo nugira ngo njye nakurebera izuba sha akuzi ko nta bwoba ugira. nasipa twipfa gusa turi abantu b'abagabo turi ntumbese wari ubitangiye bibaho yewe, kandi ntazi bana zidakomanya amahembe. umva rero icyo ngushakira bikiri mu maguru mashya. mbwira numve. ndashaka kuza kumfasha gucika. ngeze ndagufasha gucika ndi uwuhe? umva nyine nituza kugira gutya tugasohoka tugiye kwihagarika, use gukora uko ushoboye urangaza umurinzi sibyo? hanyuma nyine ndabizi wowe umaze kuba inshuti yabo mubanye igihe kirekire, noneho mu gihe nyine umurangaje nanjye bisigaye ndabyimenyera mpite ncaho. abaritaza waretse kwiyongera ibintu wa mugabo we, ubwo baramutse bagufashe koko nyine wowe ukora ibyo nkubwiye nutamvamo se baramfata bankuye hehe? ntabwo bamfata. ubundi se niyo watoroka wizeye ko wakongera kubana n'umugore wawe? inyana y'imbwa sha irandya mu menyo. reka nkubwire Gaspard, irandya mu menyo we. Gaspard ikinjyanye cyo wenda ntabwo kikureba, ariko cyo nzi cyo ndakora akantu nibashaka bamfunge ndakora akantu njyewe. baritaza niba ari ibyo ntacyo nakumarira. Gaspard wimemukira pe, Gaspard wimemukira bene ako kageni rwose. nta kindi ngusabye kumarira mu buzima bwose uretse icyo cyonyine, umfashe icyo. baritaza erega nanjye sinanze kugufasha, ariko urankanze ni ukuri. ndagukanze se nkugize n'ibyo bindi birakureba wowe? nakekaga ko ujyanwe no kubaka umuryango wawe kuko wabazwa n'uko bawibasiye bifashishije ubushobozi bwabo. kumbi ni umugambi mubisha. baritaza ntacyo nkumariye pe. basi reka nkwereke sibyo, mfasha gucika ningera wingiwe nkwemereye 500,000. utwo 500,000 naturya umunsi umwe nkarara ntumaze. yewe ntabwo rwose ko tugumye kwawe twatuma nishingira icyaha kingana gitya, kereka byibura 12,000. aho rwose najyamo 12,000 Gaspard. none ayo se ko ari akayabo koko? ntakabo se ntiwambwiye ko hari konti wagiraga itarizwi n'umugore wawe? ese wambwiye umutungo uri uko ungana? tuzagabane rero. ariko ubundi baritaza ntabwo numva ukuntu abana bawe baba baravuye mu ishuri umugore wawe asigaye ateretswe n'ababonetse bose kubera ubukene n'ibyo bifaranga byose ubitse kuri konti. ibyo ntabwo bikureba turangize ibyo turiho. basireka nzaguhe 5,000,000 urumva, hanyuma nzakoresha uko nshoboye kose nanjye gufashe gutoroka. 5,000,000 no gutoroka. ukampaye ungayo ukamfasha no gutoroka? baritaza uko cyane rwose narakatiwe burundu ngiye Gaspard. akira kacyayi mugabo mwiza. ariko icyambu kazagihora unyitutyo. none se ko ukwiye nawe ubyaniriye muri kacyayi karyoshye rwose. ariko ubundi murimo washyizemo iki? nta gihambaye
buriya nuko wishyizemo ko nkiryoheje gusa. Aya. Dare mbese rwose mbona nakwemera kugitereka imbere yanjye gutyo gusa. Akata ndashaka kunywesha nanjye nkakunywesha mpaka gishizemo. Kandi reka unicaye kure yanjye sinyigira. Kwicara kure yawe byo ndabyemera nubwo atari cyane, ariko kunyweshanya mpaka gishize byo simbyemera. Kubera se ubwo abana bagira ngo iki? Ngaho igira hirya nicare hano. Gusere igira hino shamugire mwiza. Kakira soma rwose. Kirashyushye se? Ndahiye sheri. Oya da. Pole mama. Ntuze murimo. Ejo ntacyo gutwara ariko. Ikibazo twagiraga mbere cyari cyo twahishaga abana umubano wacu. Tukaba twarabibabwiye bakabyakira. Waretse noneho tukabyara akana. Rwose pe iterambere wifuje ko tuyikuramo ndabyemera. Aho bigeze Rwaburi iwanjye usigaye wisanga. Ubu icyubahiro cy'umugabo mu rugo rwe cyose narakiguhariye. Erega mayi wankuye kure. Nabaga mu nzu y'ibyondo, none iteye akanje na sima. Bisanzwe ariko narabwirirwaga nkaburara, none ndanywa nido nkarya n'ifiriti. Reka inyama ndazisimburana. Abana banjye bari baravuye mu ishuri kubera ubushobozi buke, none kaminuza bari kuyisoza. Aho nakubyaraniye koko. Mbese mugore mwiza nakoroka umugore mwiza. Naho rero ibyo ngibyo kuvuga ngo naragufashije ibyo ntukabitindeho rwose. Ntukabitindeho kuko burya kaje tubona Imana ica inzira, ariko ntidushobora kumenya inzira icamo ngo ikiyo nzira. Nibyo koko ko bimeze rwose. Nta n'impamvu zo kwiheba mu makuba kuko bukira n'ayandi. Ahubwo Rwaburiye mbabare hari ikintu nari naraguhishe. Ikize mugore mwiza. Warangije kwitegura noneho dushatse twagenda. Ni mu bisangize gusa. Yego di, urabona ukuntu ako gakanzu kakubereye? No, ko ari kagufi cyane gusa. Nari ngatangaye mama. Abana b'ubusa simbona ibyo bakunda. Reka njye ntabwo nagenda nambaye ibikubura hasi. Hari kera guhera ubu ngiye kuba umukobwa w'inzego. Nta nshakarafu yo muri karitsiye izajya inyisukira. Hinduranya sitire z'ibiciro uko nshaka, hinduranya ibisuko. Bakuba nsigaye nikorera gusa. Ibyo rwose simbyanze, ariko ubutaha uzagura akegeye hepfo ma byibura akagera nko mu mavi. Mbasheri uzabangamira umwana. Umupi uzafata umwanya wo kumuganiriza kurusha uko wamubangamira. Kandi Masima amaze no kubaga kumbi. Ndakeka ko byanze bikunze yakumva vuba rwose. Ninjye waburaga ngo tugende. Niwe waburaga ariko nimugire vuba mu cyo cyayi. Tangiye gushyushya imodoka tugende hakiri kare. Hanyuma ugaruke nawe banze umaremo iki cyayi mukunzi. Yego nimugire vuba ariko. Bana none se nababona arumirwa. Maze papa twarabimubwiye. Kandi mugira amagambo mwabana mwe. Ariko se niyo mwabimubwira ko nateze gusubira kumusura ubu nahinduye umuvuno. Ahubwo mbo bya bintu yatwoheje gukora rwose ntabyo nzakora. Ni biki? Nyine yari yaratubwiye ngo tumureke abanza twishyurira amashuri nituyarangiza bazaturangira ibyo tuzamuha asinzire ngo asinzirira. Wapi ntabyo nkikoze. Turashize. Ntabyo nkikoze rwose. Ariko uzi ko wa mugabo nubwo afunze umutima w'ubugome utaramuvamo di, arazira ko yamaze abantu none agatima karacyarihariha. Ariko nk'uyu we nashakanye nawe ndebaye koko umunyagwa yariyoberanyije anshukisha akarimi karyoheye amatwi nibagirwa kubaririza amateka ye nkamenye ko yambarira hejuru y'amabi. We kwicuza rwose nubwo utari umuzi ariko ntibyababujije kutubyara. Mbabarira kandi ujye ushima Imana uko utabyaye abana bafite umutima nk'uwase. Umaze kuba umusore kandi nguhamirije ko ntakujije igihagararo gusa ahubwo no mu mutwe harasoritse. Oze mwana wa wikwicuza mama, burya nta kiba kidafite impamvu. Bana bamwe turakumva. Icyo mbasaba ni kimwe, ndifuza ko mwisanzura kuri Rwaburindi kuko ubu ni we so. Mujya mumwita papa kuko yabayeho akabaye satari. Murumva ngo papa ko numva bizangora cyane mama. Biragoye ariko tugomba kubyihatamo rwose. Mama ngenda bikwemerera rwose guhera umunsi nzajya mbimwita. Rwose mama shambonye yaguze telefone y'igikoko. Reka da twari twibagiye kuyikwereka. Ni nziza. Hello zikuna ari nziza cyane. Wangwiki ntabwo ngumva
ntabwo nkumva neza ye ubanza uri ahantu hatari rezo cyangwa reka nsohoke. ariko mwaje tukagenda mwa bantu ntabwo murarangiza kunywa icyayi byabananiye koko. tugende ndumva duhamagara Masi na cya isi urashize uragisize. wowe nta kibazo ni muzi boyisha ndakwitaba mwagize bari tukagenda barashaka. yewe munyarutse rwose nimushake ibyo gusura papa tubisubike muhindura amayira. mubisubike byagenze bitetse umunsi wo gusura imfungwa n'abagororwa se bawuhinduye? ntabwo wahindutse. uyu muntu twavuganaga ni wa mucungagereza Masi. ndamwibuka wa wundi wari watwikundiye. none amaze kumbwira ngo papa yarashwe ngo papa yarashwe ntabwo bishoboka. ashatse gutoroka ashaka kubarwanya bambura imbunda. ashatse gutoroka gereza? ntabwo bishoboka. uko byagenze nyine komera sha wa mugabo Gasipari bari bafunganywe bamukozeho iperereza ngo avuga ko yashaka gutoroka ngo aje kwica Rwaburindi. niwe mama yarabitubwiye ngo tuzabikora none akaba yaraje kubyikorera. yaraje kubyikorera? uje kunyica se? ntabwo bishoboka. none se niko mbo Masi namwe se mwari mubizi? ubu ni ukuvuga ngo mwari mwiteguye kunyica rero cyangwa n'ubundi muzanyica? twebwe twari twarabyaye. ayiwe mana yanjye we mama isarapfuye. ayiwe we ntihari nyamwishe narenze ku isezerano twagiranye. ntabwo mbyumva. isa n'injye umwishe abana banjye. toroka gereza kunyica?